Shalom shalom bene data Yesu ashimwe cyane Imana ishimwe yongeye kumpaka kanya ko kugira ngo twongere kuganira ku ijambo ryayo dusangire ibyo twasomye uyu munsi kubasomye cyangwa se kubatarasoma nabo tubakumbuze uyu munsi rero twasomye muri Yosua igice cya gatatu kugera ku cya gatandatu ni ibice bigufi cyane ntugire ikibazo ngo ni byinshi no mu bakora into ba mbere ibice bine byose ni ibice biri very short biri bigufi cyane ariko byiza nasomyemo amagambo meza yanejeje iki gitabo cya Yosua ni igitabo nkunda cyane ndetse n'uyu mugabo Yosua ndamukunda cyane uburyo yari umugabo w'intwari ugira ubutwari ukunda Imana wizera Imana ku gice cya gatatu niho twasomye uburyo bageze kuri Yorodani uburyo witeka Imana yamukomeje hari umurongo nakunze cyane umurongo wa gatatu igice umurongo wa gatanu w'igice cya gatatu havuga ngo maze Yosua abwira abantu ati mwiyeze kuko ejo witeka azakora ibitangaza muri mwe bari bageze imbere ya Yorodani bibaza uko biri bugende ariko ijambo ry'Imana ryatweretse yuko ngo bamaze kwiyeza bamaze kwitunganya bategereza icyo Uwiteka ari bukorane nabo Imana isura Yosua imubwira uko ibintu biri bugende imuha amategeko imubwira uko abatambyi aribo bari bubanze gukandagira muri Yorodani imubwira ukuntu agomba gutoranya abantu 12 muri buri muryango hakavamo umuntu umwe umwe Mana yanjye ye nkunda bisireri muri iki gihe ukuntu bagenderaga kwijwi ry'Uwiteka bari bafite Imana nzima kandi kimana babwiye cyane cyane abayobozi baba bisireri kimana babwiraga baragikoraga bumviraga Imana n'imitima yabo yose ndetse bigatuma nabo bayoboye bumvira Imana muri icyo gice rero ku murongo wa karindwi haranditse ngo Uwiteka abwira Yosua ati uyu munsi ndatangira kugukuza mu maso y'Abisirayeli bose kugira ngo bamenye yuko ndi kumwe nawe nk'uko nabanaga na Mose ndashima Imana yuko Imana igi dupreparira kuzayikorera ntekereza ko muri iki gihe cyose Yosua yagendanaga na Mose yagendaga areba uburyo Mose akora ariko niko Imana yagendaga imutegura imuprepara ntabwo Imana igipfa guhubuka ngo igushyire mu mirimo yayo itabanje kugucisha muri training runaka cyangwa se itabanje kukwigisha Imana ishimwe rero niba ufite amasezerano y'Imana uhumure ntazahera zati ashobora gutinda ariko ntabwo azahera nanejejwe n'Imana n'ijambo ry'Imana ukuntu Abisirayeli bageze ku nyanja itukura kuri Yorodani sorry uko Imana yaciyemo inyanja itukura kabiri cyagiye bari kumwe na Mose niko yanabigenje na hano kuri Yorodani bayobowe na Yosua kubera iki kubera kumvira Imana Yorodani ngo yari ngongo cyari igihe kisarura ngo amazi ya Yorodani akarenga inkombe bivuga ngo yari menshi yari menshi no byonyine ubwayo Yorodani yari yuzuye bivuga ngo no kwibeshya ngo rekandagiza mwamaguru ntago byashobokaga haleluya ariko ibidashobokera abana b'abantu ku mana yacu birashoboka ibyo ubona bikugoye ibyo ubona utashoboye ibyo ubona wumva amazi yarenze inkombe ibyo ngibyo nibyo Uwiteka ashobora mugirira icyizere n'inyuma ya zeru ngo igikora nanejejwe n'ukuntu Imana yongeye kabwira so ngo batore amabuye kugira ngo azabe urwibutso rw'ibyo Imana yagiye bakorera Imana nikugirira neza ikagutabara ikagukura hakomeye nyaboneka ntukajye wibagirwa nugera hakurya ya Yorodani nugera hakurya y'ibibazo Imana yabwiye nimugera hakurya ya Yorodani abanyu n'abanyu bakabaza ngo mbese aya mabuye ni bite mujye mubabwira ibyo Uwiteka Imana yabakoreye namwe rero hari abantu Imana yagiriye neza hari abantu Imana igirira neza bamara kugubwa neza bageze ahagutse bageze ahumutse
bakibagirwa ibyo bavuyemo bakibaye nabana babo ntibamenye imana ntibamenye ko imana igira neza ugasanga abantu baribagiwe ariko imana nimara kugutabara muri icyo kibazo urimo uhumura uzatabarwa nimara kugutabara ntuzibagirwe ahubwo uzabivuge ubwire abandi ndetse ubwire na nabana bawe ndetse no kugeza ku buzukuru bawe amagambo y'Imana yose yanejeje yo muri iki gitabo cya Yosuwa twasomye umunsi mu bice bitanu nanejejwe n'umurongo wa 13 B yaho havuga ngo Yosuwa hari ya malayika yarababone yaragiye kubonekera Yosuwa Yosuwa amwitegereje aribaza ngo mbese uruwo mu bacu cyangwa nawe uruwo mu babisha ariko malayika aramubwira ngo nzanywe nje kubera ingabo z'Uwiteka n'Uwiteka unyohereje n'Uwiteka untumye Haleluya, haleluya, Imana ishimwe, Imana yacu ni nziza, Imana igitabara, ubwo babonaga inkike, bamaze kurenga Yorodani, hakurikiye inkike z'i Yeriko, kuzihitaho, kuzitambukaho byarabakomereye, ariko bya bindi nababwiye ngo ibidashobokera abana b'abantu kwiteka birashoboka, urugamba Imana iturwanirira ntabwo ari nk'urwacu, ibyo wibwira si nk'itekereza, Yosuwa kugira ngo Imana imubwire ngo izi nkike z'i Yeriko zikomeye gutya zizasenyukwa no kuzenguruka bucece gusa naho urugamba uriho ntabwo ruzamarwa no gusakuza ntabwo ruzamarwa no kuvuza induru no kuboroga zenguruka bucece imbere y'Imana uhacecekere uharirire kugira ngo Imana ikuyobore icyo gukora ikwereke inzira abe baratabawe inkike z'i Yeriko ziraretagurika nawe bikubabaje ibikugoye ibyo bikumere nk'inkike z'i ariko biragukomera ariko ntibikomereye Imana mu bakora into ba mbere ibice bine twasomye nabyo byanejeje cyane amagambo yose ni meza ku murongo wa gatanu wo kuzirikana uyu munsi twasomye ngo ibice bine umurongo wa gatanu ngo nicyo gituma mudakwiriye guca urubanza rw'ikintu cyose igihe cyarwo kitarasohora bene data ni amagambo meza yo kutubuza guca imanza ariko undi murongo wamfashije cyane ni umurongo wa 20 uvuga ngo kuko ubwami bw'Imana atari ubw'amagambo ahubwo ubw'imbaraga n'ubw'imbaraga haguruka wambare imbaraga haguruka ukomere reka gukomeza gucika intege reka kuryama mu gahinda reka kuryama mu bwihebe kuko uko biri kose ibyo ngibyo bikubabaje uragomba kubihagurukamo utabihagurutsemo shitani arakwiciramo ambare imbaraga haguruka kuko hari ukurwanirira ariko uragomba kumuha uburenganzira Imana nibyire kurwanirira irashaka kurwana no kugutabara ariko uragomba kwiha uburenganzira ubwami bw'Imana ntabwo ari ubw'amagambo n'ubw'imbaraga zenguruka bucece wambara imbaraga z'Imana nayo ikurwanirira Imana ibahe umugisha mwese ndabakunda mugira umunsi mwiza bye bye